Kansaba wishe mu Franka Franka maton mugarere kunuya kache kache kacha bwana za kwachera bya Franka groupe je mugarere kunuya lero nya chere bya Franka enda jem bagenze haro ubukwe banga bi eh dero ko ba no weni bya brani baga kuchinji ka ka wele ya kwashini ni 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 bya kosa navuzeho gakeya kare ayo navuze sinyagaruka maho ubwo kantangira ne no gushima umuntu waje wese wantwerereye wantahiwe mwese murasa abantu bari muri bitara byanye mwikoreye mwihereye amadora mukabyishyurira mukamo birimo ariko ntaravuga menshi kadodo mpagurukirizo two twana twambariye abo bana umubyeyi wa umubyeyi uraho wampaye akana kambariye abo bahungu n'uwavuye mbirizi n'uwavuye inaha bubu mpagurutse nabwo mushimire muhe umugisha imana inde ku manywa iburiwe buhaguruke bwose ubwana bwambariye sande bw'ubukobwa mubampagurukirize tujya mu miryango w'abega n'abahungu nabwo buhungu buhiriye se ariko sinzi iyo bagiye barishye ko babampaye ejo bakabampa uyu munsi mugiye murahari imana ibampera umugisha muri ubwana butoya nimwibare kunkorera umurimo imana ibampera umugisha agahungu n'agakobwa ntaza kwibagirwa ndabashimiye imana ibampera umugisha nubwo muri ubwana ariko n'umubyeyi ufite akana aho imana imumpera umugisha witanze agasigara mu rugo akora imirimo iyo yagakorewe n'umwana uri aha nawe imana ibampera umugisha nimwicare abasore ba kenshande umusaza wa kenshande umunyaburemezi wese uri aha umunyangoma umunyakinyogoga umunyabururi cyangwa ari washyize kuri iyi simu nabashimiye mwese n'abazimpaye uyu munsi nabayitanze mukaza mukagira isede zingenda mukagira n'izo mutwera uyu munsi n'uwazohereje n'uwazimpaye mu ntoki butari bukiriho n'uwazimpereye mu mudugudu n'uwo twahuriye mu nzira ngenda imana ibampera umugisha umuntu wanyoye utuza umuntu wanyoye kasoda naki rero ngo abantu bakunda kuvuga ubuse nazicishije se nazigurishije se zatitswe nandi ni mwebwe abari kure mwanze kuza hano imana umugisha wagezeho nanone iki kidara nakivuzeho ngenda njya mu ikanisa n'iki kidara bagitimbye hari ubundi twajyaga turebana nabi misiga bakazi kwese tukarebana ariko uwandusha amaso mazima ambwire ko hari intebe isigaye imana ibampera umugisha umushumba uraha yaba umwikiriza yaba umukusitayo yaba iki imana ibampera umugisha mu rugo ruraha rurokoka neza rurokoka nabi imana ibampera umugisha mwese umugisha ushubagereho ibi bidara bya ruguru n'urugepfo umugisha ubigereho hanyuma rero ntaza kwibagirwa hariho amagambo nivuzeho ukuntu ndi umukurusitayo sinzi mu bisubiremo ahubwo abantu bibare kubishyikira mu rugo haguruka nguhe inka haguruka nguhe inka nabo nzi hano twahetse umugongo guhaye inka b'abana bafotora guhaye inka inzira nibone niba uvuze aho nzayicisha hanyuma rero kangere ku bagabo banshingiye ariko bantu b'imana ntabwo ubukwe amagambo yo ufite simbizi urabona n'aka kazindaro umuntu ntabura gutetererwa iryo nsizeyo imana iza kuri inkorera iryo mvuze iriho umugisha
hanyuma dusubire kuri uyu muryango wabirita wabega mwoje rubohera ni mwoje ni hehe rubohera hanyuma rero nshimiye umwana wa Gashumba majoro nshimiye umwana wa Murekezi tumusime nshimiye yona kanyomozi mwisho wacu w'urugo nubwo ataje ngo n'umuseveni sipe ariko ibindi yarabifashije nshimiye Kadodo majoro wibare nguhaye inka nimba ari gatatu nimba niheze izatuma usime sinaziba iz'uyu mwana sinaziba kandi uretse umusore warenzwe kera narwanyije n'abasore bakesha n'ibabanzi ahubwo bamwe nibo ba mbere ibikoko ariko bake kandi abantu ntibavugwa amazina aha mureke rero nshimire umuryango wa Rwangombwa ahatari uyu munsi ni ikimuga nkanjye wankwerereye wose ukungwa nari abana na mukuru wabo utaje wibare kunkwerera iramodoka yazanye abageni iramodoka yajyanye abageni muri la kanisisa na pariyamenti ni ibi mwana ariko imana yibare kugayitirwa muri la kanisa hanyuma rero uyu mwana wa Rwangombwa uriya muto banone ntakuri nka buri munsi ariko nta nka yirimo inka ivuye aha yose ibigendeye kuri Rwangombwa yaba ishagariro yaba iki kibabo yaba ibihembo yaba iki ziba ari iza Rwangombwa abazijyana kwa Rwangombwa ariko mwana wanjye haguruka nkwihere inka y'ubuntu ari hehe inka y'ubuntu yutwara n'indahiro zira zira nkutwara uretse nuzirira muzira neza Rwangombwa nta nka ndaguha ariko nguhaye inka yo kugushima uri umwana wanjye mu bana banjye aho se mvuyeyo ndayikuhaye niba bitarekara ntini yajyaga kujyana n'iyo uriya mwana mama Dora kandi buriya banamuramu wacu abagabo bo ni abacyara ahubwo baba bamuriye ntibamujye mu bitugu ariko mama Dora ataraza nshimye umuntu wese w'imodoka ye wagiye mu yundi wafubitse imbeho njya mu bega ejo bundi ejo umuntu wangiye inyuma kanjye mu bitugu tugatungukana mbirizi mu bega umuntu wese hari uwaje hari uwananiwe imana iba imumpera umugisha ahari ari uwaje aha abyumve ndamushimye imodoka zamperekeje yewe ntiriwe mvuga ko ndi na Museveni sindi na Umepui sindi n'abandi banyagashiki aba bagufi ni nka bya Ruhanga nkanjye utarize ndi nkurikiye inka nk'abandi ndeba mu murizo w'inka nk'abandi nta diru ndanakinaho nibura hari niho na diru yita kamishati mu iduka uruhande n'uruhande undampa agashaho k'umunyu w'inka ubwo ngo nagi nibyo nibyo nigeze nibyo naruyeho nta hantu uko mu ndeba uko niko meze abanyarwanda ngo ni mupfu na mukomeye dore niho igenero mureba sijye mwiza kandi sijye mubi sijye mukire kandi sijye mukene njya mbabwira bamwe bakabyita ngo ni ukuvuga uko umuntu ashaka
ubundi mujye mutanura umukire n'umutunzi biratandukanye no muri bayibuli birimo wabikurikirana cyokora mu batunze ndimo wabandushaho gutunga nanjye mfite uwo ndusha ariko twese tuba tubarwa ko turi abatunzi imana igume ifashe ijambo rigume riza ari ryiza ibyo natekereje ntibyibagiranwe sinari kwandikisha ngo zikwire kureba ahubwo uwandusha amaso aze kumbwira utari bungaye ambwire ko hari intebe yasigaye muri aya mazu y'amadoro nsubiye rero ku ruhande rwakobwa uri mu basinga kugira ngo uyu mugabo akunde uru rugo wenda yaba biterwa nawe nyakubwira so wakubyaye unkomerereza urukundo rwo kwa Rwangombwa byasa Imana ikumpera umugisha ikikurinze ikandinda bantu b'Imana ntanga ishimwe sinzi wambwiye ngo mba natanze inyana y'ishashi ikimasa nicyo asubiza inyuma nicyo kibyara inka koko ubu nawe sinzi uko yari abinzanye ikimasa kibyara inka ukavuga inka imwe hanyuma rero sabe ntaramugeraho ndashaka kugera kuri uriya mukazana wanjye na base bamubyara sande nimba hari ibyiza yakoze araza kubyivugira reka mvuge uriya waje uriya mwana w'umukobwa nakunze umuryango kandi murabureho ko nawushimye ntupfuye gusa nanjye amagambo n'amaso n'umutima sinabipfushije gusa igihe nari ndaramiye uyu muryango nifuza ko nawubonamo amaboko nabasaba uwo twahura twaganira uwo twasangira twasangira hanyuma igihe imana yaba yaragiteguye ngo uyu mwana aza mu kazana wanjye naba nshima umuryango ariko rero cya kirere bashaka n'ubwiza mwojo namuhamagaye ari hehe ari hehe afite icyo yikanze se uretse nashimye vayo rero umucyaba akazi uri aha muto n'umucyaba na ba nyirasenge bari aha muri uru rugo rwa Kanumbira kamvuga ko ari urwa Kanumbira nimvuga nimushima nimubwaya yanashimye umuryango aho mvuyeyo rero mani rugamba ye rero rugamba ari kurambwira reka ndaguma mvuga uwo ushobora haguruka rugamba njye naba ari wubanza ahangaha njye yise haguruka vayo rero bantu b'imana sura ziraha ari abantahira ubukwe ari abashyitsi bacu abakwe hari umuntu wampuje n'ababega uyu muntu tugiye no mu myaka namuruta ariko ni masenge uwo mukobwa wa Mugira mugende mushimire Mugira uti wibare kumushishira ariko nawe azagushishirira mwese uwo mbwira umutware uri aha umutwe w'abana ni wowe bayiga Steven ubwo ndatangiye mumbwirire Mugira wibare kumushishirira nawe azagushishirira ariko cyane cyane aho ntarindi hari Imana icyicaro cya Mukamugira na Mukarugambage kizwi n'Imana ni mpamugeze cyane uriya Munyabugesera wo mu cyaba watuzuye mu rugo yavuze ngo dushime Mugira ariko nitugera kuri Mukamugira
ngo cyane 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 kirangwa n'ihinda umushimire kandi nimubiseke mugende mubizirikanye icyicaro cye n'uyu muntu ntago mukizi nanjye sinkizi ariko wa mubyeyi we nubwo mu rutu rukuru uyibare ntakigira ibugarukiro ahubwo rero icyaruta ibyo byose naguhaye inka uhera umugabo mwese nta urambanza iyo ngize umugisha muranyitura ariko mpaye nguha iki iyo agashimwe igira hano cameraman ndayiguhaye pe ndayiguhaye y'ubugabo ndayiguhaye y'ubutwari ndayiguhaye kutadushwazi ntanze nk'ebyiri iyawe niyo uriya mushumba iya gatatu ariyo yari niba tutabikira n'uwo yijyana ariko nguhaye inka wa mugabo we nawe nguhaye inka uretse kugenda ugende yaba uyu mugabo agusiga yaba mujyana simbizi izo ni imbabazi z'imana ariko wigira ibibi ejo bundi ntiwayirongora iyo nagushyiriyemo umugozi nkayigushangisha iwawe ubu uzagira ngo nongere nkongere nguhe n'uyu ariko ikintu nshimiye imana mama uyu mukobwa aha ni umukobwa nubwo ari maseke ntacyo nguhe cyane ariko mumushimire mumumera amashyi ahubwo wamugira ntaraho umugore wamugira ntaho twanaturanye niwabo nibura umugore wamugira nuko kari agasozi kambirizo zidahatura hari abajyaga bajyayo bakageza basi n'uturi bigishiriza y'abana nari ntarahakandagira ariko mwe mbazi duhura nk'abantu mu mayira ariko icyicaro cy'uriya mugore wamugira n'uwa rugambage imana ni ikiza yaharoraga kuba ndeba ese bundi umwuzure waradukubye twese tubura amayira ariko imana yashoboye kundindiraho hari ubwo uriya mwana wa gashumba yayiturumbitse hariya ansiga ahantu iribira ndayibura ndamubura n'umwana w'abandi yagwa muri aya mazi yo kwa gateshwe mbona yigejeje kuri koranse angejeje kwa gatsuri apimye isukari ati yego wamutegeka ubutiye isukari nka muri ujya wagura puresha ndamwihorera nzahiva iva n'icyayizanye nzahiva ntibisigana na nyabusiye isukari ariko nshimiye imana muri icyo kizinga yarahandindiye ariko mwa bantu b'imana mwiha muri ubu butare ntangiye kwitwerereza ndi jyenyine muri iyi nzu n'aba bana b'abakobwa umwuzukuru wanjye uri kwa nyagasaza ararwara bati ngo kwa rwanda majoro uriya ese bamubyaye na nyina bamubyaye imana izamubahere igihe ndaho ukuntu namugiriyeho umugisha nawe nk'uko asanzwe awungiriraho sinzi ahantu yakuye umuntu ati hariya kwa byarwanga hari ibimasa byiza wabigura kandi yabikuragirira kirangwa n'ibindi mbona mu gitondo araje iki urashaka n'ingare ati 11 kugaruka hasi nkagira ngo wenda nibura yambwira nk'iby'inka 20 numvaga afite ikintu cy'ikidahaguzi kivuga ngo ubu bukwe ndabugiranye erega mwebwe murabyita ibyo gukina nta hantu uri buyicishe nari twerereje ubukwe ubutare barabufunga uwo mwana arangoboka sinavuga ko ari uwo w'ibimasa nagobotswe n'uwa gashumba nk'uko wamurekeza ajya nkorera mwaje rero ibyo nabivuze yewe mukobwa nawe se waburaho nta mukazana uravamo urugo